natangije amadorari magana abiri ariko iyo urebye nko muri transaction zose tumaze gukora ya ubona ko nibura dufite nka 25 000 dollars ashobora kuba yarabaye nyine muri Zuber sibyo ni ko yitwa Zuber ni ukuvuga ngo hari urugendo nyine rwagiye ruba waba ufite inzozi zo kuba rwiyemezamirimo ese waba ufite amafaranga makeya wifuza gushoramo ese ujya wibaza uburyo ushobora gushora aya mafaranga mu mishinga myinshi kandi itandukanye ibyara inyungu ibi ndetse n'ibindi bibazo wibaza turabisubizwa n'umwe muri ba rwiyemezamirimo bakiri bato ariko babifitemo uburambe kuko babikoze nimuze rero tugendane nawe adusobanurire uko yatangiye ndetse n'ubu ngubu uko akibikora nitwa Ntize Marie Ange Pascal nkaba ndi umunyarwandakazi kuri ubu ngubu ntuye muri eta ya California state ya California ntabwo maze imyaka myinshi muri Amerika ibyo nkora ndi umu PV designer naje kubona abantu benshi nyine okay n'ibintu tudasanzwe tuzi ariko iyo mvuze ngo ni PV designer nyine hari ukuntu abantu bajya gushakisha design ibintu nk'ibyo mbivuze muri make ni nka n'umu architect ariko mu bintu bijyanye n'umuriro w'amashanyarazi kuri ubu ngubu rero kandi nkaba ndimo ndakora masters mu bijyanye na energy system engineering energy ni ukuvuga ingufu zituruka ku bintu bitandukanye yaba biogas yaba ari ku mazi yaba ari ku mirasire y'izuba yaba ari electricity dusanzwe tuzi ikindi kandi hari ibintu maze iminsi ntavuga ariko ubundi mu Rwanda hari nkunda education ibijyanye n'imyigire nkaba mfite library y'abana library y'abana muri Gakenke abana basomera ubuntu ikindi kandi nkaba mfite business yitwa Akitabu Academy cyangwa se Akitabu akaba ari urubuga twashyizeho kugira ngo abana bigireho amasomo atandukanye ukuntu tubigenza nuko dukora nyine courses dukora courses nk'izisanzwe ku buryo ushobora kujyaho ukiga imibare ukaba watangira imibare mu wa gatandatu ukayirangiza ibintu nk'ibyo ngibyo muri make ni ibyo kubera kuko ngira na aturiye mu Rwanda y'imyenda igitekerezo cyo kuba waba rwiyemezamirimo cyavuye hehe kuri byombi haba ku myenda haba no kuri Akitabu Academy urakoze cyane gato yati kuri ibyo warumbajije ikintu kijyanye n'imyenda rero muri icyo gihe nyinde sinambaraga twajyaga mu isoko ugahitamo igitenge ariko design zose ni wowe wazihitiragamo fast forward ndaje ngize muri Amerika nyiri gushakisha icyo nakora ndavuga ntabwo nshobora kwicara gutyo gusa kuko nyine ndi wa muntu uhora akora mfata amafaranga make nari mfite yari amadorari nka 200 mpita mvuga ngo kuko muri Amerika ntabwo n'imyenda y'iwacu reka ntangire nyine proje nge nizanira imyenda ntangire ku mafaranga 200 business iraba Akitabu yo rero ukuntu nayitangiye batiga noneho batagira no muri iryo shuri rero twaravuze ngo reka amasomo tuyazane kuri platform apana kuvuga ngo urahamagara mwarimu ngo agusobanurire gusa oya amasomo ari kuri platform uzaba uri mu rugo nubwo utiga ariko uzaba ufite mwarimu ushobora ku accessinga nk'abandi bana bicaye muri no offense la Colombia ariko nawe nyine wicaye iyo higiyo za mbyona zahe nawe ushobora kwiga ibindi bintu abana biga byinshi ariko nuko nabisobanura tugarutse ku by'imyenda amadolari 200 hafi n'ibihumbi hafi nka 200 by'u Rwanda ntabwo bigera neza uyu munsi hari yari amafaranga makeya cyangwa n'ubu ni amafaranga makeya byagenze gute kugira ngo ube wayatangiza business uve ku madolari 200 ubu ngubu ubushobora kuba ugeze sinzi ubu ngubu bayigezeho ariko ubushobora kuba uve ubushobora yeah ubushobora kuba hari inyubatse uve ku madolari 200 ubu ngubu ubugeze hahandi byagenze gute hari igihe rimwe na rimwe nabwo ubona ibintu nyine
tukabibarira mu mafaranga gusa ariko hari igihe ntekereza ko byaba byiza tunabaze mu buzima umuntu agiraho influence kuko ibintu byose ngiye nkora si byo mbere na mbere priorities abantu dukorana tuvuge ngo wa mudozi nshobora kuba ngiyewe ntari bwunguke nk'umucuruzi ariko umudozi ndi buhembe uratekereza abantu bose bafasha afasha imiryango ye afasha iki ibintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo ntangize amadolari 200 niyo nari mfite si byo kandi ndavuga nti nizigendizira Imana si byo Imana iravuga ngo zana icyo ufite Imana yatanze italanto imwe niba Imana idashaka kukwizera n'amadolari 200 ntabwo izakwizera na miliyoni ni muri iyo teori nabijyanye mo navuze nti amadolari 200 kuko yari amashati 5 twadoze muri ayo madolari 200 havamo na shipping noneho baranayanyoherereza noneho nyine nongeraho igiciro kuko kundi ugurisha inyungu nta natanu nakoze ndongera nyisubizayo barongera baradoda kuko twatangiye nta teori dufite pe twatangiye nanjye ntangira ku bandi hari umukobwa nyine mushuti wanjye nkamubwira ndodera unyoherereza dukora ibyo bintu nk'amezi nk'atandatu ngize aho ndavuga nk'iki ibi bintu bishobora gushoboka ngenda nifashisha inshuti zanjye abantu gutyo bagenda bamfasha ufite nafashe icyo mfite nitaye kuvuga ngo bizakunda cyangwa ntibizakunda mu kwizera ndavuga nti reka nkora ibi ngibi kuko n'ubundi ntabikora ni njyewe mpomba niba nzunguka ndabimenye niba nzahumba sinazamenya niba nzahumba ntaratangiye ni muri ubwo buryo uyu munsi hari umuntu ushobora kuba anafite n'ibihumbi 500 cyangwa se amadolari 500 ni urugero icyo nshaka kuvuga ni uko ashobora kuba afite menshi ajya nta na menshi cyane abaho ariko afite menshi aruta ayo watangije akaba afite nk'amadolari 500 cyangwa se 500 ariko akayareba akavuga ati aya mafaranga nta kintu yamarira ntago nayatangiza uwo muntu wamubwira iki ha ikintu ki unfortunately abo bantu barahari benshi sibyo abantu nyine areba amafaranga akumva n'ubusa ariko ugiye kareba nk'inkubi ya Sina Gerard sibyo Sina Gerard ni umuntu ushobora kuba ataratangije amafaranga ajyane kuri 500 y'amanyarwanda kuko yatangiye akora amandazi ayacuruza ku muhanda nk'abandi bakarasi bose agira aho ngaho arakura none ubu ngubu ni umuntu w'icyitegererezo njyewe nababwira nti reka nsubire kuri rya jambo navuze sibyo urabiba pe iyo ubibye ni gusarura kuvuga ngo wakicara ntugire amafaranga ntazagaruka nzayahumba bizagenda gute ntabwo umenya nyine umumaro w'amafaranga utawushyize ku kazi ikindi kintu ntekereza ko abantu benshi nyine batinya business sibyo abantu benshi batinya business kuko si ubuzima bakuriyemo niba udashora ayo mafaranga 500 nibyo nigeze gukora rise y'ahantu mbwira abantu bakainvestinga ndabwira nti niba ayo mafaranga yo wumva utayashyira muri business ayo mafaranga yarihiremo umwana ishuri nyine at least uba open ku zindi options zihari sibyo ku kundi kuntu wakoresha aya mafaranga amadolari 500 ni menshi pe wenda sinahita mbwira umuntu ngo nayashyira ahangaha ariko reba mu bintu ukunda niba ukunda education ntange urumva ninvestisa mu bintu nkunda education ibintu by'imyambaro ibintu byose bizamura abantu njye nibyo nkunda niba ukunda kumva indirimbo kuki se utayaha King James yabibi muri King James umubwira uti ngende yakugusa ko hari umushuti wanjye wambwiye ngo ibyo bintu arabikora pe arambwira ati ngiye aha hari abahanzi b'abanyarwanda mpa nka miliyoni akajya gukora clip video akazangarira amafaranga yanjye ifo kutekereza kuvuga niba udashoboye kugenda ngo uyacuruze nyine wowe ugure ubunyobwa ubucuruzi hari abandi bantu ushobora kuyabibamo Akitabu Academy kuva wayitangira wayitangiye ryari ni proje ngira igisekeje ni uko domain name yayo nayiguze mu 2016 ariko natangiye kuyikoraho muri 2022 kuko ikindi kintu ntekereza ko ntandukaniyeho n'abandi bantu ho gato ngiye ntekereje ikintu ndagikora ntabwo ndi wa muntu nyine uvuga ngo urumva ngo reka mbe mbitse n'ibiki natekereje nyine ko ndatuza noneho ubwo uvuga muri 2022 nyine twatangiye as a business kuko ubundi nta kintu nayikoraga nishyuraga nyine kwa kundi renouvela buri mwaka nta kintu na kimwe twakoraga nyine nyuma 2022 nibwo navuze ndi okay kuko na financierement uwe murakura tuvuge nk'akazi nibwo nari natangiye muri 2018 ugera aho ngaho ugakuruka vuga uti noneho ubu najya mu yindi aventure ubu ngubu nakora ikindi kintu rero 2022 nibwo navuga nibwo twatangiye offer ariko ndashaka yuko uduhe ishusho yo kuva watangira kugeza ubu ngubu aho ugeze
umuntu cyane cyane ndiho ndabariza wa muntu n'ubundi wa wundi uvuga yuko amafaranga 1500 cyangwa se 1200 cyangwa se 1100 nta musaruro yayabyaza nta kintu na kimwe yakoresha cyangwa se ntacyo yamumarira mu hishusho y'urugendo rwawe kuva utangije amadolari 200 kugeza ubu ngubu ubona harahindutse cyubona byaragenze gute reka nkubwire bon nizera muri transparency sibyo kandi ntabwo ngenda kugurisha ibintu guselinga ibintu bitari byo urumva natangije amadolari 200 ariko uyiri byo nko muri transaction zose tumaze gukora ya ubona ko nibura dufite nka 25,000 dollars ashobora kuba yarabaye nyine muri super sibyo niko yitwa Zuberi ni ukuvuga ngo hari urugendo nyine rwagiye rubaho ikindi kandi utekereze ko ndi wa muntu nyine watangiye ntumisa mbwira abandi bantu nibandoge kuri ubu ngubu niba dufite iduka rihari kuko rirahagaze rirahari mu mujyi wa Kigali dufitemo nyine abakozi babiri abadozi batudodera babiri tukaba turi guteganya no gukorera ishuri ryigisha kudoda kame murumva ko ni ibintu byagiye byevoriwa ni ibintu tukizeramo ku bintu umuntu yakumva nuko dufite ibintu byuzuye pe dufite ibintu byuzuye turi hanyije ntabwo turi mu gihombo ntabwo ari business wavuga ngo irimo iragenda imanuka uya ni ya business ihagaze ubona ko ejo n'ejo bundi imana ikiduhaye nyine guhumeka ishobora kuzagira ahandi kandi nyine nongere kubwira icyo kintu cyo gufasha abantu urumva ko nidufungura nk'ishuri kamera no kugira ngo abantu baze bavoma ubumenyi dukorane bagende batunge imiryango yabo ubona nko mu myaka nk'ibiri nk'itatu cyangwa se ine ubona Zuberi zaba igeze he ni zihe ndoto ufite za Zuberi muri iyo myaka ibyo twifuzaga ni ugufungura wenda n'irindi shami epfi tugakomeza nyine kongera umubare w'ibintu twohereza mu mahanga kuko icyo ubundi Zuberi tujya kuyishinga wabonaga ko mu Rwanda turadoda ariko siri haba harimo utudefu haba harimo za ndodo haba harimo utuntu nyine tw'utudefu abantu basiga mu myambaro twashakaga reka dushaka umwenda wa karite kandi nanone uri affordable navuga ngo dans des ans tuzaba tugikorera mu murongo ariko hamwe nyine na covid ntabwo turabimenye neza ubwo twabyifuzaga nuko twakungura irindi duka ariko pour le moment nyine biragoye kwetinga abantu batinya gukora nka kwa kundi bavuze tujye ikintu wenda utekereje ndagikora ariko ugasanga hari abantu bahora ba postponing cyangwa se icyo twita procrastination yigeze imbere akagira igitekerezo ariko akavuga ati oya reka mbe ndetse nzabikora ejo aba bantu wababwira iki tomorrow is never promised nicyo kire nakubwira kandi urabona niba ikintu ugipostponinze aho kugira ngo kigire anniversary y'umwaka kuri iyi tariki ni ukuvuga ngo anniversary y'umwaka izongera ijye hirya ikindi kintu abantu bekeza ko tudatekerezaho cyane ni uko wabipostponinga wabikora igihe kiragenda kandi bizaba bigutegereje ikindi navuga ni uko ideas zirimuka nicyo kintu naje kubona iyo utekereje ikintu ugatekereza kuvuga ngo ngiye gutangira wenda se business yo guteka ntuyikore kuko ni purpose imana yima purpose yawe ukayiha undi muntu kavuga utoke ndabona utari redi reka ibyo nari kuekipa ngiye ekipe n'undi ufite courage ni hahandi ubona abantu babona ngo Warren arakize n'iki agakora ikintu akaba by successful nyine kuko abari wa muntu utangira ibintu nyine akabikomeza bizahora bimuzaho you know niba uri wa muntu uhora utsinda bizahora biza ariko niba uri wa muntu nyine uhora ubyegeza hirya n'ubundi ntabwo biza umuntu natekereza kuri bugeze cyane pe uziko reka nkubwire niba hari n'ikintu cyambereye umugisha nicyo kintu wenda hari ukuntu abantu babibona ko muri business bidafite agaciro ariko uzarebe nk'uko wowe wumvise ufite inyota urahaguruka ukajya gufata amazi ukanywa sibyo
ni kimwe nuko iyo usinziriye ugakanguka umutima urakubwira ngo byuka ujye ku kazi ni nk'ibyo byose ni kimwe nuko wenda business hari mite twagiye twigaho ukajya uvuga uti no business zirakomeye ibi bintu ni rwaserera ariko niba ushaka kuba successful mu buzima ibyo bintu nyine bikora by'uko bikore pe kuko buri gihe hari ukuntu hari ikindi kintu abantu bakunda kuvuga ngo Imana iguhaye vision haba ari na provision il faut que iyo mentalite nyine nigeza ko yagombye nyine kuba mu bantu benshi kwa mukiza ko uri umu PV designer uri kwiga masters uri uri business owner Zubel ufite Akitabu Academy ibyo bintu ubifatanya gute hari ibintu byinshi ku muntu well ari gena nge ntegerezwa no bifatanya umva nyine simbizi ariko nanone ntabwo ndi I'm not the busiest person nyine in the world kubera ko urebye hariho n'abantu bakora nk'ibyo akongeraho kuba umumama akaba afite n'abana nka batanu kandi byose akabikora reka mvuge ni nshobozwa byose na Kristo umpimbaraga kandi niko kuri ariko ikindi nuko mbere nyine narabihungaga kubera ko ubita wumva ari ukwibona ari ukwiyata n'iki ariko I think petite ko ndi hard working kandi ikindi nanone hari ubuzima wibagirwa ntabwo ugira ya social life yandi kuvuga ngo niba abandi bagiye muri club nawe ura club uko ushaka kuko ura club assignment ikagusiga ugasanga date yagiye ndi umuntu ukunda gutraveling wenda abantu batagira ngo ngaho mu buzi no ngenda traveling kuko byibura ntabwo uri mezi abiri njya mu bindi bitete nda traveling ariko si ku traveling ngenda na computer zanjye ebyiri iy'akazi n'iy'ishuri ntekereza ko ni ukuntu ubuzima bwanjye bumeze ariko buryo ikintu cyiza cyose kiravuna kubera ko byose ari ibintu nkunda kandi nkaba nzi ko kuri iyi si ubuzima bwanjye buri tre limite ni ukuvuga ngo reka nkuru imbaraga nkiri mutoya kandi nanone niryo ijambo ry'Imana rivuga ngo ukiri muto yakoresha imbaraga zawe imbaraga zanjye nazikoresha byose ni ibintu nkunda byose ni ibintu bizana fulfillment ku buryo butangaje ufite mba fueled n'ibintu ndi gukora na resultats zabyo naho mbona birimo birajya birashoboka yewe nawe afite indoto zo kuba yatangira iriya business ndagira ngo uvugane n'umuntu uri i Kigali ariko noneho n'umuntu uri hanze ya Kigali uri no hanze y'u Rwanda by'umwihariko ni iki wamubwira n'izo ndoto icyo nakubwira nuko nabivuzeho ibi ni byiza byose bifata igihe ntabwo ubyuka mu gitondo ngo wumve ngo ndahita mba wudasi tuvuge Chanel ibintu byose nyine bifata umwanya ikindi navuga nuko menya ngo ushaka gukora iki exactement kuko hari umuntu uvuga ati ngiye ndaterura Zuberi yose ngiye kuyireplika kandi ntabwo bikunda niba ufite amikoro makeya tangira mu bintu utekereza ko ushoboye tubwe niba ari ugukora ingofero tangira ukora ingofero ikindi hari defo tugira ugasanga famiye zacu ntabwo tuzenkuriwa mu bintu ntabwo mvuga kuzenkuriwa nk'abakozi kugutera imbere kuguteramo agatege hari ukuntu uvuga urumva nabuze abatera nkunga n'iki kandi iyo ukora iyo ngofero ukayigurisha tante wawe kuko ari umuntu ukuzi kuko ari umuntu ukwizeye iyo ni investment tangira ku bantu bari koshe yawe urebe inshuti zawe urebe abakazi utangire ube open kuko hari gitanya na business ukayihisha famiye ukavuga ngo uyangu nibamenya ko natangiye gukorera amafaranga ngo bazatangira kunza amafaranga no abo ngabo nibo bakiriya baba mbere anyway nakubwira icya mbere menya specifically ushaka gukora iki niba ari imyenda y'abagabo niba ari abagore eske ufite investment ingana gute ni ibihumbi icumi bitangira business by'amafaranga y'u Rwanda bya Nyabugogo ugure imyenda ibiri y'abana ushyire kuri Instagram yawe ubwire abantu bayikugurira uzagurisha umwe uzagurisha ibiri uzagurisha itatu wongere ubone uko urangura imyenda icumi tangiza nyine amafaranga ufite reka kuvuga ngo uya ngugeneye 500 kugira ngo ntagire ni ukuri 10,000 to 20,000 bitangira business mu Rwanda cyane ko icyo gihe utakeneye no kuriha imisoro ikindi navuga abantu nibige gukoresha social media
kuko uburyo bwa marketing ubu ngubu abantu benshi bari kuri Instagram aba benshi bari kuri Facebook ayo ngayo nyine ni amahirwe dufite tutabona ugasanga buri kuri internet uri kureba ibindi bintu kandi wagombye kuri ku promoting iyo shati yawe icyo kintu cyawe cyane kubana natwe muri iki kiganiro ndizera yuko mwigiyemo byinshi kandi byiza ndetse bigiye kubafasha mu rugendo rwanyu cyane cyane uruganisha kuba ba rwiyemezamirimo mwibuke gukora subscribe kuri uru rubuga comment like share kandi mukore no kukazogera kugira ngo ubutaha nidushyiraho izindi nkuru ntimuzacikwe kuko tubafiteye n'ibindi byinshi byiza tubahishiye kuri uru rubuga erega burya ubuzima ni urugendo kandi rurushaho koroha iyo tugendanye na ndetse tukigira ku bandi mwakoze rero kubana natwe uyu munsi naho ubutaha Imana ibarinde.